Urakoze cyane Ministre Joseph Nahayo kuduha ijambo ariko cyane cyane ndagushimira nyine ndanagushimira uwo murimo wakoze hagati aha ngaha wo kuba hafi ya Perezida kugira ngo mu gihe atarajyaho Ministre w'intebe mushya na Ministre w'intebe wungirije tube dufatanya iyo mirimo ku buryo bwa hafi warakoze cyane kandi uzanakomeza nyine witunganye Banyarwanda Banyarwandakazi bashyitsi bahire turi kumwe muri uyu mugoroba bampamagaye bansaba kwerekana Minisitiri w'intebe mushya koko mu minsi ishize twagize ikibazo ariko si ikibazo si ikibazo niko bigenda muri politiki bamwe barinjira abandi bagasohoka guverinoma zihindura aba minisitiri cyangwa se n'aba premier ministre harabo nabonye duturanye hano mu Bwongereza noneho uriho amaze kabiri bari bamaze iminsi binjira bagenda ukayoberwa uko bimeze ni ibintu bibaho cyane twebwe ahubwo uwo turi kumwe uwo twari kumwe yari amaze imyaka ibiri turaza kubigarukaho mu gihe cyabyo amaze kwegura rero amaze kwegura byari ngombwa ko duhitamo undi nk'uko charte bamaze kuvuga ibiduhera uburenganzira iyo charte niyo ku itariki ya 20 z'ukwa gatatu 2018 niyo yashyizeho guverinoma ni nayo igenga kugeza ubu mu gushakisha rero ministre w'intebe mushya ntabwo nicariye gusa ngo ntekereze mu mutwe naganiriye nabo turi kumwe muri guverinoma bose ntawe tutavuganye turavugana ariko ndanabazi nyine ndanabazi bose yewe ntega n'amatwi uriya tugira abantu baduha ibitekerezo baba abaturage badukunda badukurikira ewe hari n'abanditse amabarwa bavuga uwo bifuza bakandika neza mu mazina bakandika tuyu nguyu turabona ari we tumaze kubamenyera abantu bo muri guverinoma yacu nuko izo nama zose rero nazishyize hamwe noneho nge nako madame Marina Uwimana ari we wahabwa iyo nshingano madame Marina Uwimana afite merite cyane muri iyi kipe niwe mu bo turi kumwe wa mbere wahagurutse ava muri Amerika agi Paris gushyiraho iyo guverinoma yara hari vuka zuko yavutse yari ku bitereko byaho yavukiye kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi ntabwo yigeze ahinyuka nabyo turaza kubigaruka mu gihe cyabyo ariko ntiyigeze ahinyuka ariko by'umwihariko muri bagenzi be ntabwo ari ugushakisha babonye uko yitwaye babonye hari n'igihe yigeze guheka ministeri eshatu zose ku bitugu bye wenyine ava muri imwe ajya mu yindi kandi byose ukabona biratunganye ngaba rero nishimiye uyu munsi kumubamurikira ba ministre w'intebe mushya wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro intambwe duteye ni umutegarugori ni umubyeyi ujijutse ufite ubushake witanze nkaba mbona rwose uyu mwanya w'ukwiye ndetse cyane yahera hotera imbere no mu gihugu azamanuke ajyeyo ukomeze cyangwa narenzeho nta kibazo arabikwiye nagiraga rero ngo muri kano kanya mubaze niba iyo nshingano tumuhaye mu izina rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ayemeye hanyuma tumenye ko tubonye ministre w'intebe mushya koko ku buryo bwuzuye ijambo ni irye murakoze nyakubahwa kuriza kumpa aka kanya ko kuvuga ariko ndagira ngo mbanze misegoraho mwese akabeho kibwo tamasimbi kansagarariye amangaye ariko ndacyarwana urugamba ndabasuje rero mwese banyakubahwa ministre banyakubahwa ba prefet banyakubahwa groupe burgomestre banyakubahwa abanyacyubahiro n'abashyitsi bahire ndabasuje kandi tuhaye ikaze mu kwakira rero ijambo nyakubahwa perezida mpaye nabivuga mu magambo akurikira vuga nti jyewe Marine Uwimana nshingiye ku biteganywa na charte ya guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro nemeye kandi nakiriye ku mugaragaro inshingano mpawe nka minisitiri w'intebe nemera abanyarwanda ko nzazisozanya ubwitange kandi ntizigamye mbigiriye urukundo rw'igihugu Imana bimfashemo murakoze Muhammad Shit Muhammad Shinyabu.
Nyakubahwa Perezida wa Guverinoma y'Abanyarwanda afite icyicaro mu buhungiro. Banyakubahwa bashyitsi bahire, Banyarwanda, Banyarwandakazi, mumaze kubona ko Minisitiri w'Intebe mushya bamutweretse kandi nawe akabirahirira akabyemera. Turamushimira. Ariko twongera gusaba Nyakubahwa Perezida kutwereka Minisitiri w'Intebe wungirije ndetse umuminisitiri w'Intebe afite izindi nshingano yahawe muri Minisiteri baraza kudusobanurira igihe cyo kirahiza by'abaminisitiri. Murakoze Nyakubahwa Perezida, mwakongera mu kigo mwamuka dutangariza Minisitiri w'Intebe wungirije. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe mushya utangiye imirimo uyu munsi, Banyakubahwa bashyitsi turi kumwe, Banyarwanda, Banyarwandakazi mwitabiriye ibi birori, ndashimira Minisitiri w'Intebe mushya wemeye inshingano akaba azakiriye kandi ubunyine akaba anazitangiye. Nk'uko sharite rero igenga iyi guverinoma ni sharite yo ku ya 20 z'ukwa 3 2018 yabiteganyaga kandi kukikomeza kubiteganya, yari yarateganyije umwanya wa Minisitiri w'Intebe wungirije. Muri iki gihe ku buryo bw'umwihariko tukaba twarabonye uwo muco mwiza wagaruka Minisitiri w'Intebe wungirije akabaho. Mu gusuzuma rero iri vugurura ry'iyi guverinoma, hari umuminisitiri wagaragaye cyane muri iyi minsi agaragaza ikintu cy'umwihariko. Uwo ni Minisitiri Innocent tugiye kubereka. Yagaragaje ko afite leadership ifite akantu k'umwihariko gakomeye kandi. Aho kantu k'umwihariko nuko muri bagenzi be ntabwo ari ukubihimba se no kumukabiriza. Yagaragaje ko ari wa muntu udashishikazwa no gucana urumuri rwe gusa cyangwa se ngo ajye kuzimya imuri z'abandi kugira ngo agatadoke karushaho kwaka, ahubwo yabaye umuntu usanga bagenzi be akabafasha, icyo abarusha akabongerera ubushobozi kugira ngo nabo bagaragare neza, kugira ngo nabo bake. Yarabigaragaje ku buryo bugaragara haba mu biganiro akora ariko cyane cyane imbere muri guverinoma mu gufasha bagenzi be. Icyo kintu tukaba twarakimushimiye cyane. Minisitiri Innocent rero ni umugabo wubatse, ni umubyeyi, arajijutse cyane cyane mu by'amategeko, yabaye umucamanza mu Rwanda, muzi ko ibyo bintu bikenerwa cyane cyane muri uru rugamba tuba turimo. Nagiraga ngo muri kano kanya rero atubwire niba yemeye inshingano twamuhaye muri iri vugururwa, inshingano yo kuba Minisitiri w'Intebe wungirije ariko akaba ari na Minisitiri wa Minisiteri nshya itangiye ubu ngubu ya Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu. Tubajije bati ese mushyiraho Minisitiri ingabo zitarajyaho, ntazo mufite? Iyo ntazo dufite wabibwirwa n'iki? Niba nta nizo dufite kandi azazishyireho ubwo niyo nshingano ye. Ubanza igihe kigeze ubwo hari impamvu hagiyeho Minisitiri w'Ingabo z'Igihugu. Minisitiri Innocent rero wafata ijambo ukabwira Abanyarwanda na Minisitiri w'Intebe niba izo nshingano cyane cyane yo kuba Minisitiri w'Intebe wungirije uyemeye. Ijambo ni ryawe. Njyewe Innocent Ngiyimana nshingiye ku biteganywa na sharite ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, nemeye kandi nakiriye ku mugaragaro inshingano mpawe nka Minisitiri w'Intebe wungirije na Minisitiri w'Ingabo z'Igihugu. Nemereye Abanyarwanda ko nzazisohozanya ubwitange kandi ntizigamye, mbigiriye urukundo rw'igihugu. Imana ibimfashemo.